Amahoro se? Ni amahoro. Ni amahoro rwose. Niyo mpamvu nyine nanjye. Wowe ujya urya saa 4, kuko kuryama ntiwanasinzira. Ubu ngubu nsigaye ntinya kwituma kugira ngo basonge. Gusa wogeze kure. None se basi iwawe nibura hari n'impuzu ihari, bino bita nkuzo, bino bita ibikoko, kwa uteka umuceri ugashirira? Ariko kuki usigaye ucinyaguranya kuko ugatinyuka, ubwo si ubwo ibyo bikoko byazatwitse, ubwo tukaba twananiwe. Kandi urya rese. Ukuri pe. Ariko nyagasani, washyize ibiryo munsi y'ameza, uzi ko inshyi zateye? Uzababwira ageze igihe, ariko uzakira ibyo kurya. Things say they wise. Madamu aba yabiteguye, ntambwire. Ntabwo bisa. Madamu ategura ibintu, ariko ugashunga ibintu byo kuza wibonekeza. Mwe sinabibonaga, none se ntabwo nabibona? Ese utabishyize ku meza nyine? Ibi biryo si iby'umuntu. Ibi biryo babiri byatwaza bireba ibishyimbo, dore ni 7. Nose ubu ibishyimbo 7 urarya iki? Fata iki. Ko turi inshuti? Ntabwo turi inshuti, turaziranye. Iki turaziranye Ariko ubu nyakisore, reka nkubwire, umuntu mwiganye imyaka irenga 3 muri Ariko veterinari. Ariko uri kuvuga ibintu bya 2007, ibintu bya 2007. Njye nta nubwo nyibuka twiga, simbyibuka. Numva abantu babinjira, nta nubwo nyibuka ibintu bya 2007. Ubu ngubu nibyo kigendera muri 2023. Yego, ariko Mana yanje, uzi ko isi yaguye.